Ibidasanzwe wamenya ku mugore wabaye wa mbere ku isi mu kugira ikibuno kinini cyane. Umugore witwa Michael Fennell w'imyaka 49 y'amavuko, utuye muri Los Angeles muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, yaciye agahigo ku isi mu myaka mike ishize ko kugira ikibuno kinini ku isi. Mu mujyi wa Los Angeles, abagabo benshi bakunda abakobwa batabyibushye cyane, ariko uyu mugore we avuga ko uko angana bimushimisha, ndetse ngo yanze kugabanya ibiro ngo ananuke. Uyu mugore ufite abana bane yatangarije abanyamakuru ko afite ubuzima bwiza, si nta mpamvu n'imwe abona yatuma agabanya ibiro bye ngo ananuke. Yagize ati: "Nkunda uko nteye, ndetse nta mpamvu n'imwe yatuma nshaka kunanuka, kuko nta bibazo mfite by'ubuzima. Nkunda ikibuno cyanjye, nkunda buri kimwe cyose ku mubiri wanjye." Uyu mugore yavuze ko agerageza gukora siporo kugira ngo ibiro bye bigabanyuke, ariko ntabwo yifuza kunanuka. Icyakora umwana w'umukobwa witwa Destiny yabwiye abanyamakuru ibitandukanye na nyina, kuko yavuze ko ubuzima bwe bugoye kubwitaho kubera ingano ye. Yagize ati: "Sintekereza ko namwigana, kuko naba nshaka guhangayika nawe. Iyo ahagurutse akanya gato ahita atangira kubabara, birambabaza cyane kumubona ababaye." Uyu mugore yavuze ko mu buzima bwe ahura n'imbogamizi zirimo kunanirwa gukaraba ndetse no kwikora uturimo tworoshye. Uyu mugore yavuze ko ikindi kintu kimubabaza ari ukuntu abantu bakunda kumuseka iyo bamubonye, ndetse bamwe bakunze kumufata amashusho na videwo bakayakwirakwiza ku mbuga nkoranyambaga. Uyu mugore yagize ati: "Ntekereza ko ari ibisanzwe ku mugore kugira ikibuno kinini, bituma umugore aba mwiza, ahitamo kugumana ubu bunini nkabyibuha aho kuba umugore unanutse bikambuza ibyishimo." Nk'uko tubikesha World Record Academy, Michael Fennell wavutse mu 1972, ni umunyamerikakazi bafite agahigo ko kugira ikibuno kinini ku isi. Ibiro bye bigera ku 190, kandi ikibuno cye gipima metero 2 na santimetero 4 mu muzenguruko, ndetse kikanapima santimetero 102 mu burebure. Ehe, biteye ubwoba! Ese wowe urifuza uyu mubyibuho? Iyi video nigushimisha ukande subscribe. Yumva kuri mikoro yitwa Jire. Ukomeze kugira ibihe byiza.